The Zoom TV 24. Hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Arabu Yesu, ni lazima tusonge mbele. Hata tukonde kama misumari, nywele zetu zitoke vichwani. Hatuwezi kurudi nyuma. Bravo cyane. Ndasuhuje cyane. Ndabakunda. Iyo natangaze ko nambaye uyu mwambaro muri uku kwezi kose kwa karindwi nugumba nambaye yenge ku stage. Umwambaro mperuka ndi muri kose muri 92 Karama. So iyo bigeze aha ngaha subira mu ishyamba, subira muri struggle, hanyuma noneho baza neza babwira uko bimeze. Muze kumfasha rero, tuze kwishima. Bahoze bavuga inganzaratabaye, inganzaratabaye ni igitekerezo cyanjye, ni igihe wayizanye, kuko iyo nganzo nayijyanye ku rugamba. Gira Imana ndanayita hano. Cyiza cyanjye ni uko nimo nshaka kwiraga abana bato kugira ngo nabo bayikomeze. Je rero mwabonye maze imyaka igera kuri ine nkora inganzaratabaye kandi bari bahari na gakondo. Ubu ngubu umwanya ndaza kumva uko mbigenza kugira ngo iyi nganzo yihe urubyiruko abantu nabo babikomeze kuzageza. Ariko icyo dushaka ubu ngubu ni intambara yo kubaka igihugu cyacu. Nuko nifuza ko mwese muba inkotanyi, buri wese akumva ko gukotana bimureba kujya mu gihugu gishobore kugera aho cyageze. Si ibyo, murabyemera? Mbasabe mwese muhaguruke umunota umwe dushimire ingabo zabo iki gihugu mu mashyi menshi cyane. Muhaguruke. Iyambero kwakira uwamira gukena naro sinze sinziza utugiye kwambuka mu gitondo cya kare twari dusesekaye ntawadukwe w'imbere oye kota go agituma hiciwe umutara wafashwe n'agatuna hiciwe igihe kirageze mama
ugo mu mahanga bumaze kura ucyura abasaza uba rusaziramo abana barukuriremo abana barukuriremo subscribe kanda ko kamenyetse kumutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye tasanga handi turabakunda.